indirimbo dukurikijeho rero ni indirimbo yitwa Izuba Rirarenze, version original yacuranzwe na Vincent Nigaba niwe wayikoze. Tugiye kugerageza hano nababwiye ko tuzatwiga indirimbo neza uko yakozwe cyangwa se originalite yayo. Dushobora kwigisha indirimbo tukayigisha, cyangwa se ushobora no kuzabona abandi bakwigisha indirimbo bakayikwigisha nta mwihariko. Tugerageza kukwereka umwihariko wayo n'amanota yayo nyayo, noneho nyuma tukakwereka uburyo ushobora kuba wayicuranga ukaryoshya imicurangire yawe. Okay, mbere na mbere ubundi ntago dukoresha n'amanota asanzwe akoresha wenda ubusanzwe abantu bamenyereye ko bakoresha abantu basanzwe bakoresha anga, ariko ubusanzwe muri original yayo ntago ari ahangaha, ahubwo ni icurangirwa ahangaha, iri muri G minor, ntago iri muri key ya A minor. Nuvuga ngo tugiye kuyikora tuyishyize muri key ya A minor, kuko bo ishobora kuba gitari wenda bari bayikuye kuri standard tuning, bayimanuye cyane kugeza aho yacurangaga amanota afite forme ya gutya, ariko key iri hasi cyane, nta buryo ntago wayicurangira hano ngo uze kuba washobora kuyicuranga neza nkuko yacurangitswe n'umwihariko wayo. Okay, ngiye gutangira mbereke ukuntu igenda. Version ishobora kuba wenda ni ya kera cyane, ntago abantu wenda bakunze kuyumva cyane, bukunda kumva yasubiwemo, ariko ya kera yo yacurangitse gutya. Kera ari meze, bivuga ngo yo itandukanye n'ubu ngubu ducuranga. Cyangwa se uburyo tuyicuranga bitandukanye. Bivuga ngo tugiye kugerageza dukore original yayo, ariko ngiye kubigisha kamwe ku kandi kugira ngo dushobore kuyimenya. Okay, mbere na mbere hari scale cyangwa se hari uburyo ducurangamo amanota, tumanuka mu manota ya hano muri iki gice ayo ducurangiramo ino ndirimbo. Wenda tuvuge dukunze gukoresha cyane kuri no murya wa gatanu gutya, murya wa gatanu ukakubita uri open, ugahita ujya muri fret ya kabiri ndetse no muri fret ya gatatu, ugatucuranga umurya wa kane uri open. Bino turabikoresha cyane, aka ni ingenzi kugafata muri scale igendetse gutya. Nuvuga ngo turagakoresha cyane. Yes, noneho tugiye kugerageza kwitoza uko indirimbo igendetse. Ngiye kubanza bigishe kamwe ku kandi ducuranga bass note gusa, tudacuranga ibyo hejuru. Okay, nuvuga ni gutyo gusa, gutyo gusa. Nuvuga ni ujya ku murya, fata A minor, ujya ku murya wa kane, nanone uracuranga pa, urekure, ukora icyo twita hammer on. Nanone ducuranga handi n'ubundi wacurangaga, noneho tujya hano ku murya wa gatanu fret ya gatatu. Noneho ucuranga umurya wa gatanu uri open, n'uwa kane uri open, tujya ku murya wa gatanu fret ya gatatu. Kamwe nakweretse. Impamvu turi gukora ino bass note kugira ngo umenyere gutya, noneho nyuma uze kwinstallamo n'amanota yose arimo. Okay,
iyo arisoje hano atajya kuri ni pa. Nanone bwa nyuma ahita acuranga cyangwa se ubwo twe tugiye gukora gutya. Uracuranga umurya wa gatanu ukora icyo twita hammer-on ujye muri fret ya kabiri. Noneho uyu ni umurya wa kane, uhita ucuranga umurya wa gatandatu kuri fret ya gatatu. Nuko nguko umwitozo umeze. Noneho cyangwa se n'indirimbo imeze, uvuga ngo ukuntu acuranga ngiye kuvangamo n'izindi ntoki zose, nako n'indi mirya yose acurangisha urutoki rwa P. Bani noneho imeze ya kera nka gutya. Rimwe yajya kuririmba agacuranga izuba, agakomeza nyine indirimbo nyine nkuko akagendera muri ino njyana yacu, ariko iyi ngiyi niyo ya mbere, niyo version original yayo. Noneho ubusanzwe abantu bakunze gucuranga noneho iyabo ya nyayo wenda bishakiye cyangwa se bagakora nka cover yayo kayigira kagira ndagerageza kuyikwereka kugira ngo urebe uburyo icurangitse. Ni ukuvuga ngo gira A minor, ndimo ndakoresha izi ntoki eshatu, nubwo rero umuntu pam pam. None ku buryo wa gatanu fret ya kabiri n'iya gatatu. Ku buryo wa gatanu fret ya mbere nako ya Z nyine iri open. Oni tujya muri fret ya kabiri, uyu ni umurya wa kane, umurya wa kane ngacuranga C tan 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 tan. Fret ya kabiri n'iya gatatu, ya kabiri n'iya gatatu ku murya wa gatanu. Noneho hacuranga pam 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 pam. Urabona D minor, Re minor cyangwa nkacuranga se niko abantu bakunze kwicuranga gutya no kongeramo ibi ngibi kugira ngo bongere mu buryohe rimwe na rimwe. Ariko ntabwo nabigisha ngo mbahere kuri iyi ngiyi, ntabwo twaba turimo turiga originalite y'indirimbo. Okay, indirimbo rero nuko icurangitse niyo aririmba agenderamo gutya, ugerageze kuyitoza neza uko bishoboye.